Itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima riravuga ko mu bipimo 46,498 bimaze gufatwa kuva icyorezo cya Covid-19 iterwa na coronavirus kigeze mu Rwanda. Kuri ubu hashize iminsi ibiri nta bwana ubushya bw'icyo cyorezo, aho umubare w'abamaze gukira ugeze ku 177, naho abagikurikirwa n'abaganga bakaba ari 110. Ibi bikaba bitanga icyizere ko gishobora gushira burundu, kuko umubare w'abamaze gukira umaze kuruta uw'abakiri gukurikiranwa n'ubuvuzi. Bamwe mu baturage barashimira na Polisi y'u Rwanda ishinzwe umutekano mu muhanda, aho kuri ubu bakomeje igikorwa cyo gupima abaturage mu mihanda, cyane cyane ahanyura abantu benshi mu nsisiro bagana mu bikorwa byabo bya buri munsi, mu rwego rwo kunoza neza no kureba niba nta bwandu bushya nk'uko yabikoze kuva ku ikubitiro. Polisi arampimye asanze ndi muzima, apimye umuriro asanze nawe ni umuriro buriya ugendanye na coronavirus. None nsanze nta ifite ndigenda. Byagenze neza kuko ubwandu ntabwo bwakomeje kwiyongera mu baturage, no gucacara kugerageza kugenda gake kugira ariko tukaba twasaba nk'abaturage ko hakumurwa imirimo imwe n'imwe ikorwa na rubanda nyamwinshi mu gihe ubwandu budakomeje kuba bwinshi nk'ubuyobozi bwacu bukatubwira. Tugize ku mupolisi barimo baragerayo bari ahantu henshi ku mihanda bagiye bahagaze bato bakagupima ngo barebe ko nimba mu baturage basanzwe hanze nta bwandu bushyashya buriyo bwagiye gukwirakwiramo. Ni byiza, birafasha inzego z'ubuzima kureba ko nta bundi bwandu bwinshi bwaba buri mu baturage kugira ngo dukomeze kubasha kwirinda. Tugiye ku mupolisi araguhagarika akakubaza yabonye utambaye utamunwa neza akubwira ati zamura, ariko ntabwo ari ngombwa yuko arinda kubikubaza, agomba kubahiriza amabwiriza. Uyu nguyu duciyeho barimo arapima arebe ibipimo by'umuriro uko bimeze. Bakomeza bavuga ko bazi neza kandi banasobanukiwe uburyo bwiza bwo kwirinda bigishijwe, bityo ko babona biri gutanga umusaruro kuko nta bwandu buri kugaragara cyane, naho abandi bakomeza gushima muri rusange. Cyifuza nk'umuturage nk'ine nka leta biragoye pe, cyane cyane no nko muri Afurika ntabwo leta zabasha kwitezera gutunga abaturage, biragoye. So kandi nanone kwirinda amagara nicyo kintu cya mbere bagenda barebo bitewe n'uburyo natwe abaturage turabizi tugomba gufasha leta, kandi tugomba no kurengera ubuzima bwacu. Hari uburyo batubwiye uburyo tugomba kwirindamo, twabyubahiriza tukajya dukikinga distance hagati yacu n'andi mabwiriza tukayubahiriza. Ubuzima ni ubwa mbere, ariko hatagira n'ibindi bintu byinshi biza kwangirika. Mu by'ukuri turashima polisi kuri iyi gahunda yafashe kugenda ipima abantu ku mihanda, henshi aho polisi ziba ziri bagenda babapima uko bahagaze. Tubona ari ikintu cyiza cyane kubera ko hagize n'uwo babona urwaye babasha guhita bamutwara kwa muganga atabashe bitagombye ko kwajya kwanduza abandi. Iki ni ikintu cyiza cyane polisi ikomeza kudukorera, ku bwanjye nge ndayishima cyane rwose. Abaturage muri rusange basabwa gukomeza kubahiriza amabwiriza ya leta, yitabwa cyane cyane gukaraba intoki kenshi n'amazi n'isabune, kwambara udupfukamunwa n'amazuru mu gihe umuntu avuye mu rugo cyangwa ahuye n'abantu benshi mu nsisiro cyangwa atuye n'imiryango myinshi. Janvier Kamanzi, Semigabo, PTN TV mu mujyi wa Kigali.